You already know my people out there, yeah? Yadem Komi Yago, the bad boy, Shatter, Cooler, Believer, Champion, Monster, Conqueror, Faree, the teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams. The most unusual guy. I live the life I love, and I love the life I live. The top shatter queen, number one in the building, in the city. Mbawazi Shadi. Yeah. Mbawazi Shadi. Yeah. Nigere kumurimo kubyumva uburyo turimo gukora introduction. Mbabazi Shadi. Yeah. Yes, niwe turi kumwe kano kanya kuri Yago TV show. Abantu benshi mwaranyandikiye muravuga muti uzatuzanire Mbabazi Shadia dukunda cyane turi benshi. Umwe mu bantu bakurikiranwa n'abantu benshi mu gihugu cy'u Rwanda n'uwa mbere. Ndagira ngo ubanze wumve neza. Niwe muntu wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda ukurikiranwa n'abantu benshi ku rubuga rwa Instagram. Akurikiranwe n'ibihumbi 835. Harabura ibihumbi 100 ngahe ngo yuzuze miliyoni. Abantu miliyoni babe bamukurikirana ku rubuga rwa Instagram. Yamenyekanye kubera kujya mu mashusho y'abahanzi batandukanye, indirimbo zabo zikaba Insta cyangwa zikamenyekana. Yamenyekanye nk'umumodo, yamenyekanye mu bucuruzi butandukanye, yamenyekanye nk'icyamamare. Igihugu cy'u Rwanda gifite abastari mu ngeri zitandukanye. Shadibu yaza mu bastari ba hafi cyane uramutse ugiye mu cyiciro runaka uvuga ngo tugiye kurebera hamwe abastari igihugu cy'u Rwanda gifite. Amazina yiswe na papa na mama ni Mbabazi Shadi. Yeah. Shadi. Shadia. Turakwakiriye kuri Yago TV show. Murakoze. Nubwa mbere ugiye ku blessinga Yago TV show, twishimiye kubana nawe. Hari benshi bagiye badusaba ngo tuzakuzane tuganire nawe. Rekamaze ngubwire ngo urasa neza. Merci beaucoup. Umuntu Shadia, umuntu wagutunganyije, umuntu wagukozeho, umuntu wakwambitse iyo kanzu cyangwa ahantu wambariye, ndagira ngo banze dusobanurire ahantu wambariye. Umuntu areba ku rukweto shobora kuba runahenze, grenade ni goldi. Of course. Umuntu yazamuka ku mpeta, ndagira ngo ubanza describe yourself ku bijyanye n'imyambarire cyangwa uburyo ugaragara. Bon, imyambarire, bon, ikanzu ni umumama witwa Ange wanyambitse. Ibindi ni njyewe nyine, ni njyewe ikozeho. Yeah, n'ibindi nyine ni byanjye. Guhera ku rukweto. Balenciaga. Balenciaga. Yeah. Niko yitwa ni Marc ya Balenciaga. Hanyuma utu grenade. Grenade nabyo si ngombwa kuvuga price. Ariko ni gold. Yes. Ku maguru yose kuko wambaye ku maguru yose. Ukazamuka ku ishakoshi ufite aho ngaho. Nubuhe bwoko? Bon, ubwoko ubwo ntabwo namenya ngo ni ubwoko buki. Bon, nuko nagakuze kubera ko nagakunze, ariko namenya ngo ni genre y'iyo marque. Non. Yego. Impeta? Come on, ni impeta nyine. Bon, ubwo simbuge gute ko ari marque cyangwa wenda agaciro? Agaciro ntabwo nshobora kuvuga price. Yego. Ku maboko wambayeho kaboko k'ibumoso, wambaye isaha y'ubuhe bwoko? Isaha ni Versace. Aka wambaye ku kaboko k'iburyo ko ni ubuhe bwoko? Nako ni akantu nakoresheje ka gold. Okay. Amaherena nayo mu buhe bwoko? Nayo ni gold like ariko ntabwo na kubera iki Shadia adakunda platinum, kuki adakunda silver, kuki adakunda diamond, agakunda gold? Kuko biratandukanye. Yeah, buri muntu wese aba afite ibyo akunda, nanjye nyine nkunda gold. Gold nyine, gold ni gold nyine, ntabwo biba ihuye na argent. Ibihenze cyane. Yes. Umuntu wagukoreye makeup, uwo muntu ninde? Kuko nanjye ubwanjye ubu nyicaye imbere nyine byantangaje. Nzi neza ko n'abarimo kureba kino kiganiro barimo kureba uburyo usa neza, bikaba byabatangaje. Nde wakoreye makeup? Ni njye wayikoreye. Ni we wayikoreye? Yes. Uri umuhanga muri byo? Cyane. Okay, twinjiye ku buzima bwa Shadia rero, nuko twe tubanje kurebera hamwe uko yaje ahagaze ku munsi wa none. Hari benshi w'inspira ariko wenda badashobora kujya ahagaragara ngo babivuge. Hari benshi bagufatiraho nk'icyitegererezo ariko badashobora kujya ahagaragara ngo babivuge. Bakubona mu kiganiro byibuze bakavuga bati reka dutege amatwi twumve ibyo Mbabazi Shadia
atubwira ndagira ngo twinjire ku buzima bwawe wavukiye he wavutse ryari uvuka mu muryango w'abana bangahe kugira ngo uyu munsi uburi umuntu wa mbere kwishyanwa n'abantu benshi mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo ari ibintu byoroshye haraho wavuye hari naho ugeze uyu munsi reka duhera aho ngaho yeah sasa njewe yeah cyambere ubwo nokwivuga so nko bavuze ni nitwa mbabazi shajya kandi nkabanuruka navukiye inyamirambo I mean yes nyamirambo nkaba mvuka mu muryango w'abana batatu yes yeah abahungu abahungu ni babiri umukobwa numwe ari we wowe oh yeah I mean abakobwa turi babiri n'abahungu ni babiri n'abahungu ubwo n'abana bane yes turi bane wavutse uru wa kangahe wa mbere eh uri mfura mu rugo yes wow burya bacumbwa ngo imfura igenda nabyo nzi igenda nka se eh okay ubwo ngenda nka se nka papa ayimana gira ngo utubwire wavuka inyamirambo ni naho wakuriye yego naho wakuriye ubwana bwawe ucyuri umwana mutoya mami yakuganirije cyangwa papa wenda niba ubafite ubwo nabyo urabitubwira bakuganiza ko hari umwana umeze gute sasa nje nayo ndi umwana uri timid ucecetse cyane unitonda bon kuba timide kutonda kandi ugira amasoni menshi cyane hanyuma ababyeyi bose urabafite yes ufite papa na mama wow nibyagaciro cyane hari wenda ababona Shadia yita ku bana be ariko bakavuga bati buriya wenda ashobora kuba adafite ababyeyi ariko shimye imana ko ugifite ababyeyi bose gukura kwawe ku myaka nka 11 kuzamuka kugeza ku myaka 15 wari umukobwa umeze gute wongo mbabwiye nyine umukobwa ugira amasoni kandi uri timide ni ryari watangiye none gushira ya masoni ukumva ko watangiye kuba inkumi none ukaba wa wenda waganira n'abantu ukava ahantu mu rwihisha ukaba wagaragara byatangiye ku myaka ingahe byatangiye I mean bon still nubundi ndacyagira amasoni abanzi n'umuntu ugira amasoni kandi ukiri timide ariko iyo muye n'inshuti zanjye ziri proche ndaga n'umuntu umusazi you know yeah, donc biterwa n'uburyo like wisanzuye kuri abo bantu yes so mitamba umuntu umusazi tu yego ni ryari none rero Shadia yasohotse akava mu rugo akumva agiye gushaka ubuzima akumva atangiye kumenya ikiza n'ikibi akumva atangiye kumenya abantu batandukanye akumva ko kuba mama na papa baramubyaye bamushyize ku isi ariko igihe kizagera nawe yihigira ubuzima abe umuntu uri independent wigenga ibyo byatangiye ryari bon il y a une vie privée Angie. Une vie privée. Yes. Okay. Wakuze umva ushaka kuzaba iki? Sasa njewe nakuze numva ko nshobora kuba umugore w'umukire. Ariko nazi uburyo. Nazi uburyo nshobora kuzaba mu mukire. And then nkumva ko nshobora kumenyekana ariko nazi uburyo nzamenyekanamo kubera ko like ntago nari nzi kuririmba ntago nari ndi umu actrice mvuga ngo nzakina filme ngo menyekane ariko numvaga ko muri njyewe nkumba kumenyekana yes wumvaga uzaba umudamu w'umukire wumvaga uzamenyekana ko utaramenya uburyo bizanyuramo ndagira ngo turebere hamwe none ukuntu byatangiye uko byagiye bitangira ubibonesha amaso ukavuga ati byibuze ubanza bino bintu bizakunda ubanza bizakunda bon uburyo byatangiye rero njye ndi Jean yumuko I mean ndi umuntu wikunda ndikunda like nkunda kwireba nkunda kwibona kwa so mu rugo kwibona I mean like kwikunda ubwo ni ukuvuga ko nkunda n'amafoto yego so kuva kera nakundaga amafoto cyane inange mwana mu rugo ufite amafoto menshi I think so ngira gutya nshaka n'umugabo like ukora ibintu nk'ibyo so yahoraga mfotora nawe arabizi ko ari ibintu nkunda so byatangiye gutya n'ibi bya social media nge na posting amafoto kubera ko nyine mbikunda so mbona bitangiye gutya nyine abantu batangiye kumvuga tari mu buryo bwiza ariko nanjye ntabwo nari nzi ko ari ubwo buryo nzamenyekanamo so njye natangiye nyine
kumenyekana kubera ko bitewe n'ukuntu like posting wagaragaraga amafoto atandukanye reka ngusubize inyuma gatoya itariki y'amavuko ukwezi n'umwaka niba ntacyo bitwaye kuri wowe ni ryari Shadia yavutse anje mvuka muri I mean le 20 avril 1992 OK. Il y a byose abumva igifaransa reka tugerageze no kubashyira mu kinyarwanda rwo mu kinyarwanda ni uwe mwaka Kanje ampoa ampoa to French kabisa mu kinyarwanda ngo ni uwe mwaka tariki 20 z'ukwa kane igihumbi kimwe magana cyenda cyenda na kabiri mirongo cyenda na kabiri uvukira inyamirambo ubwo rero Shadia itariki nizajya igera rwose mujye mumuheza gift zitandukanye mujye mumenya ko yavutse nyine sejo bundira Yes mukwa kane nejo bundi mukwa kane nejo bundi ubwo muzabizirikane muzamwoherereze impano zitandukanye ukuze gutyo utangiye kujya wifotora amafoto ukayapostinga abantu bakayakunda icyo gihe mu rugo babibonaga gute na kintu byatukoraga kwera ko nyine babinziho yaba binziho ko hari ibintu nkunda nk'umwana w'imfura hari urugero wenda wagombaga gutanga mu muryango guhagaragaraga gute kuri bagenzi bawe cyangwa se barumuna bawe batoya bon je ni kibazo gikomeye ariko like nje ikintu believing anuko buri muntu wese hano kuri no si hari ibintu biba byaramuteganyijwe azakora you know so njewe ibi ni ibintu byanjye you know n'ubuzima bwanjye so rero nago ngomba kwereka I mean okay ngomba kutanga urugero kuri barumuna banjye ariko nani ikintu kibi nakoze ko kuba mvuga ati nshobora gupostinga amafoto runaka nago ari ntago nkoze icya ni ibintu nkunze you know so nabo nyine bafite ibintu bakunze babikurikiza yego you know so ikintu nakwereka barumuna banjye nuko njye nagiye mu bintu nkunze nabo rero ibyo bafite bakunze nabo bazabikurikize ubuzima burakomeje amafoto atangiye gukundwa abantu benshi batangiye kukubona wibuke ko wakuranye inzozi ebyiri kuzaba umugore w'umukire ndetse no kuzamenyekana ariko utaramenya ngo uburyo bizanyuramo n'ubuhe kugira ngo mbicyamamare ndajya ngo turebere hamwe igihe none ubwamamare bwatangiye kuza n'ubukire so ikintu cya mbere nagezeho n'ubukire before yo kwamamara you know wow yes nageze ku bukire ubukire bwanjye navugaga n'ukubona amaraso yanjye nibwo bukire navuga wow yes so mfite abana babiri already so ndumva ibyo ngibyo bihagije kuba umukire ikindi rero na I mean like kuba nzwi nyine I mean abantu banzi ni ishema you know ni ibintu nifuje nyine umwana kandi nabigezeho you know so ndumva byose narabigezeho urumva arabigezeho yego ubwo bitumye nkusubiza inyuma kugira ngo menye education background yawe primary wayigiye he secondary wayigiye he kaminuza niba warayatendinze so yeah bon nize ku bigo byinshi nize bon za ISCAF Saint Charles njya ni Burundi nigiye ni Burundi wigiye ni Burundi yes nagiye i Burundi ndagaruka inaha wiga muri primaire cyangwa secondaire primaire inaha rero nize Kayonza IPEM IPEM yari interno burahazi yego ya puis mpita njya nuza kwa Kadafi ntabwo nigeze njya muri université ka secondaire urenje wayirangije kwa Kadafi yes wigaga ibijyanye n'iki nize maths physique maths physique kwiga ibintu bikomeye Jadia maths physique ubundi bikunda kwigwa n'abantu nyine bahozaho badakunda kurambika batajya bacika intege tubwira uburyo wize iyo section ukarinda uyirangiza ukiyiga hari abazitangira ariko ntibazirangize kubera ukuntu ziba ari section zigoye ntabwo byanyoroheye nabonye ndangiza wigeze usibiraho mu buzima bwawe yes nasi muri primaire muri primaire mu wa kabiri ubwo muri secondaire byagenze bite muri secondaire ho I mean muri tronc commun savoir
nyine ngeze muri zo za math physique birangorana ikintu byarangoraga cyane. Ko naho wigize usibira muri secondaire? No. Ntaho wasibiye. Wow. Ni byiza cyane. Warangije ubwo secondaire muhe mwaka niba wibuka? Ntabwo mwibuka pe. Ntabwo wibuka. Warangije secondaire rero, starship yawe imeze gute? Kuko urumva icyo gihe muri biriya bihe hari igihe mu kigo cy'amashuri umuntu yigagamo habaga harimo ama spectacle babyina ama boom. Eh naratwikaga. Eh watwize kuva cyera. Janje urumva naratwitse sana abanze baranze ubwo wari uri kwa Kadafi eh yenda muri nuza no muri Kayonza baranze no barakuzi uhatwika koko eh hanyuma nje ngutubwire urangiza secondaire starship yo yari imaze kugera ku rwego rumeze gute urangije secondaire urasohotse noneho uje mu buzima busanzwe ndagira ngo ariko tubwire uko starship yo yari imaze kungana icyo gihe nabwo byari birenze nyine like byari birauto. Ubuzima bwo muri secondaire bubaru ubuzima buhabanye cyane n'ubuzima dusanga hanze. Witwaye utukimara gusohoka muri secondaire wagiye mu buhe buzima muri icyo gihe. Nana ni vie privée kubera ko ni byinshi. Ni byinshi. Yeah. Sorry. Icyo gihe rero ndagira ngo utubwire uko noneho ubwamamare bwaje bwaje ukiri muri secondaire cyangwa no rega bwa bibujeje ubundi I mean kaje jo bunda ubwo mara gutandukana na Medi ukimara gutandukana na Medi ubwo ni muwe mwaka so muri 2016 yes 2016 2016 sorry yes nibwo mwatandukanye no twatandukanye muri 2015 yes then 2016 no nibwo watangiye gutwika koko yemeye nango natwitsa ubwo baje kunwikira yabatangiye kunwikira none se umuntu yavuga ko gutandukana kwawe na Medi byatumye hashya deja we yari icyamamare so kumva ngo yatandukanye n'umugore harahiye abantu bagetinze attention kuri wowe kwibaza umva menshi bavuga gati ninjye wananiranye bla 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 urumva njye ibikosa byose byagiye kuri njye baranwikira hahira rimwe rero hahira rimwe nyine abantu bose batanya kumenya uwo muntu wananiranye you know ninde so yeah hanyuma nagira ngo utubwire kujya muri video z'abahanzi noneho wabitangiye ryari wabitangiye ufite nk'imyaka ingahe nimedi wabinjyanyemo ya ni media binyanyemo yari nuza yari clip ya King James buhoro buhoro niyo ya mbere nagiyemo kandi ni media bimbwiye ngo ngemo kandi cyo gihe mwarakundanaga na shootinze niyo eh twarakundanaga mutarabana nk'umugabo n'umugore twarabananga kuko ndabyuga ko kiragiye nari nwita umwana wa mbere yego wow yes ati ngwino muri video buhoro buhoro ya King James ya ngwino ya so nuko bya ariko nawe nuko yarazi ko mbikunda you know ntago wafose umuntu ikintu adakunda kuko nyine yabonaga mbikunze kandi akabona ko mbishoboye so arambwiye ati gwino tudutwike aba abikwinjijemo ayinyinjizamo dore na n'ubu ni aracyabinshiramo n'uyu munsi ari igihe mukubitanira kuri seti ahubwo ni wowe unzana nk'iriya ya buravani yabuya nuza oya ni wowe wayinjyanyemo twanakitinze turi kumwe ya Igor yo no buravane ndavuga nyine iyo ya buravane ya Igor okay nawe ni wanjanye niwe uraza kutubwira indirimbo zose yagiye akuzana duhereye kuri buhoro buhoro uko byakomeje ya ya buravane na iriya ya Igor gake genda gake iyi ni ya Igor so urumva ka nizo ngizo zonyine eh nizo zonyine yagiye akwizanira eh izindi uya hari n'indi ya Gez Mawete nawe niwe kujyana hanyuma akimara kubikwinjizamo wumva guri comfortable nabyo cyane nabikundaga yankoreye umuti hari sikise byakuzaniye kujya muri video z'abahanzi of course mwamenye se mwaramenye ubwo icyo gihe ujya muri video z'abahanzi wabihuzaga n'iki hari akandi kazi wenda ku ruhande wari ufite wavugaga ngo nimbo n'ikiraka ubundi njyewe ibintu nkora na mapiblisite naramamazaga ibiki n'ibiki nako kazi nayo mfite ku ruhande ndetse n'ibyo by'amaclip nabi ugiye muri buhoro buhoro ya King James utwite
umwana wa mbere wa Meddy Saleh urimo urakabakaba bwa bukire wahora gurota bwuko uvuga ati ndashaka kuzaba umudamu w'umukire urimo urabukabakaba icyo gihe ubuzima bwa Shadia bwari bumeze gute ya ubuzima yarahuriyemo na Meddy icyo gihe bwari ubuzima bumeze gute wabusobanura gute muri icyo gihe navuga ko nago bwari ubuzima bwiza nago bwari ubuzima bwiza ariko none nubwo bwari bubi because I was there kandi nayimeze neza ariko nago nayimeze neza kuko hari ikintu nashakaga you know so nuko nabivuga nuko wabivuga yes. Mhm icyo gihe umwana rero avuka cyangwa ukuriwe cya gihe ubukuriwe ubuzima bwo bwari bumeze gute wari ukibasha kuba wagaragara mu ruhame cyangwa ukaba wajya nko mu ndirimbo cyangwa wayisubireka mu ndirimbo nago byashobokaga ariko I mean nago mu ruhame nago byashobokaga mhm umaze kwibara ku mwana wawe nayindi umudamu wo mu rugo utegereje akana ndagira ngo utubwire icyo gihe rero wibaruka hari inegahunga yariherutse gutanga testimony ku buzima bwavuga ati Shadia mumureke Shadibu mumureke njyewe ndamuzi nzu buzima yanyuzemo uko bwari bugoye Shadia njyewe yarabyaye ndi mu bantu bafashe uruhinja rwe bwa mbere ni uruhinja rwa kabiri ndagira ngo utubwire wibaruka umwana wa mbere byari bimeze gute byari ibintu bigoye cyane nayo ndi umwana you know jan byoroshye na kimwe na yindi you know ya ariko nuko nyine na yindi kumwe na Meddy papa we so it was okay nyine twe tumeze nk'abantu batazi bijya mbere n'ibijya inyuma twe turi ku fighting na ariko nyine nanone byari byishimo kuko like nago numvaga ko bishoboka you know kubona umwana wibyariye amaraso yawe you know Musa cyangwa asa nk'umuntu wabyariye byari ibintu byiza cyane ya wabyariye kwa muganga cyangwa wabyariye mu rugo bari abantu bakibyariye mu rugo shawo ya okay no hell no nabyariye rwose rwa muganga kwa Claude abamuzi baramuzi iryo joro ni ijoro ushobora gusobanura gute ijoro ryo kubyara imfura yawe ni ijoro ushobora gusobanura gute kwa kundi umudamu ajya kubise akaribwa akababara sha kubyara mugoma kutwubaha pe cause ubundi barabivuga nkumva ntabwo like navuga ati no ngomba kugira iyo experience ni ikintu nashaka gucamo you know so nago byari ibintu byoroshye surtout kugise ugiyeho bwa mbere noneho yes navuga gati aba mama bubahwe yes nice like nice numva ko nyine umuntu mu mama wese agomba kubaho akitangira na emotion wow yeah ndabona urugiye no kurira I know komera okay. Hari abenshi wenda bajya bapfubiki kandi makeup yamfashe igihe hari abantu batajye bubaha igitsina gore bapfobi igitsina gore buri munsi yo mpostinze cyangwa iyo ngerageje kwakira umuntu w'igitsina gore ngerageza kuvuga kintu igitsina gore ni igitsina gikwiye kubahwa cyane ariko hari abantu bagipfobya by'umwihariko ugasanga wenda ni n'igitsina gabo kirimo gupfobya abagore cyangwa igitsina gore nyaboneka reka nongere mbisabire buriya iyo umuntu yibarutse cyangwa abyaye ukavuga ngo musubireho nta mahwa hari ahantu haragoye butera Knowless namukoresha interview ndabubwira nti hari abantu bantu myango ngubwire ngo uzasubireho nta mahwa uzikuntu yambwiye yarambwiye ngo abantu uzabanze ubabwire bagereyo babone kugaruka akubwije ukuri ariko turebe niba iryo jambo bazarimbwira ati hari ahantu na ahantu uburi hagati y'urupfu n'ubuzima yes it's true rere umuntu ukwifuriza gusubirayo ntabwo bakwanze nibyo ariko abazi undi umuntu like abyaye niho ahitamenya value ya mama uburyo kuvuga ngo mama ndamukunda nago uramenya valeur yiye utarabyara ya utarabyara nagushoka n'utuvuga ati ni ijambo ryonyine uvuga ati mama urakoze byonyine yes kuko ntarindi ijambo ubona na yandi magambo ituvuga ati mama warakoze yes Uwibarutse umwana wa mbere rero imfura yawe ubuzima nyuma yo kwibaruka bwabaye ubuzima bumeze gute n'ubuzima ugifite zanzozi urifuza kuzaba umugore w'umukire ubukire bwa mbere urabubonye imfura urifuza no kuzakomeza kwamamara ubuzima bwakomeje gute bwakomeze nyine like ubundi abana ni blessings you know byahise bituma nyine ngera ku nzozi zose nashatse you know
nubu ndacyazibona izo zose nagiye nifuza nasabye imana yes ndacyazibona cyari mu nzira ziri kuza ziri kunyereka like nkavuga ati yes yeah kwakira umwana wa kabiri hagati interval irimo hagati y'umwana wa mbere n'umwana wa kabiri wakoraga iki icyo muri icyo gihe wari ubayeho gute ha mamazaga nyine bisanzwe tu yeah nakoraga akazi nyine ko kwa mamaza na za nubundi kuri social media zawe no social media rega nagiye uva 2015 nje nako najyaga I mean like nari ndi kuri Facebook yes Facebook ariko bino nyine abantu bazi Instagram bije nabije ejo bundi kuri muri 2016 yes aho none nari ngiye nubundi kwinjira ngo tumenye umwaka wafunguriyemo Instagram kugeza amajinga ya ukaba uri umuntu wa mbere ukurikiranwa n'abantu benshi mu Rwanda 2015 ubu haciye imyaka ingahe 2015 turi 2021 ni imyaka 5 n'amezi makeya ya 2021 ko niba ari 2015 ubwo muri 2020 yari imyaka 5 ubu turi muri 2021 ariko mu mezi ya mbere bivuze ko ni imyaka 5 umaze ufunguye Instagram n'amezi makeya turimo ya 2021 kugira ngo Instagram yawe izamuke kugera ku rwego rw'uko abitwa ko ari abahanzi dufite babastari mu gihugu bagiye bakubita stage zo hanze y'u Rwanda bagiye baba nominated muri awards zikomeye hano muri Afrika bagiye basohora indirimbo zikarwa n'amamiliyoni views kuri YouTube bagiye bagira amashimwe bahabwa ariko ukaba ugatumbagira ukaba umuntu wa mbere ukurikiranwa n'abantu benshi mu Rwanda ni irihe banga nabanga rihaye kubera ko like nkuko nababwiye ati nagize blessings nje nini nk'imigisha tu because ni ikintu nifuje nyiri umwana ako nazi uburyo nzakigeramo so maybe nizo nzira zaciyemo you know kandi kindi abana mfite nkuko nkubwira ati like zari inzozi nibwo bukire bwanjye mfite you know so nibyo nibo batumye nyine ibi byose biba you know nje nabana kandi no kuba mvuga ati I'm blessed, like, for real. Hariko narindi banga nje mfite. Hanyuma kwakira umwana wa kabiri. Rwari urugendo witeguye mu gihe kingana iki umwakira bye. Medisare. Anu amara ko nango nabiteguye nyine ni like nuko ndi kubikubwira ni ibintu nasabye. Aki ibintu byose nsaba nago nyine witavuga ati okay urabihabwa no ni ibintu bigutungura you know so ni ibintu bya ari uwa mbere byaranunguye n'uwa kabiri byaranunguye so yeah ibintu nigeze planning ngo njyewe ngiye kuba gutya ngo kujya ngo mbe famous no njye kugira gutya kujya ngo ntwite no ni ibintu byaje gutya yego umuntu yumvise ubwo busobanuro ashaka kuvuga ariko noneho nyuma ngira ngo yo kwibaruka abana babiri wese ugira plan kuko nta wundi mwana wigeze kurikizaho byatewe n'iki nyine byaje kwaga nyine niko gutandukana na Medi bwo wasanga nari kuba mfite nk'abana nk'icumi buriya wasanga iyo uza kuba iki kazi njye ngo ndabana yego ndamya ko nubwo iyo nza kuba ndi kumwe nawe nk'icumi cyangwa ya football nyujuje none se nyuma yo gutandukana nawe ntibigeze wongera kugira santima ku buryo wakumva washaka undi mugabo wenda ukabyara n'utundi twana kuki habayeho nyine red block ku buryo wavuze ngo reka mbe mfungiye ahangaha oya kukunda nawe narakundanye narari n'abantu njya mbona banyandikira ngo nyine ngo babona nakundana nyine like no so narakundanye nyuma yaho ariko kubyara ntabwo ari ibintu tukubita hariya you know ya urumva ko nyuma yo kwibaruka bari abana babiri wahise ugira plan noneho reka nanjye nyiri umwana urumva ari ugukubita wari umaze gukura noneho so maze kubona ukuntu pampers n'amata ari expensive nahise mvuga ati ntabwo ari imikino ibintu ntabwo nabivamo ndavuga ati reka abangaba mbakuze you know kandi baramagije yego ntabwo ujye ugira inzozi se zo kuvuga ati wenda imana izamfashe igihe kigere n'ibyarire n'agahungu kuko ufite ngira ngo abana babiri b'abakobwa ya imana nibishaka nzabikora kubera ko njyewe nkunda abana you know kandi ntabwo navuga ngo aba barahagije ngo babibira babaza kubyara ariko
like njewe ikipe ngomba gukora ikipe ya football eh abana nkabangahe umva usigaranye abana nkabangahe no cyokora oya nabangahe bon babiri ubonara barangije asigaye nkabandi babiri asigaye abandi babiri eh imana rero nimfasha nzababyara ni kandi nibyanga nyine nakundi nzaguma nabana babiri iyo utekereje ku muntu mwababyarana nk'umuntu uza mu nzozi cyangwa umusoro uza mu nzozi bawumva ari umusoro umeze nka gute koko you are most wanted umuntu wese wakubona umugabo wese wakone yakwifuza sibyo being honest umuntu usore cyangwa umugabo wese wakone ashobora kukwifuza no ariko wowe kuba umusore wese yakwifuza cyangwa umugabo yakwifuza nibimuha amahirwe yo kukugeraho ahubwo nawe hari uwo wumva wifuza uwo wumva byibuze ugize amahirwe cyangwa ugiri ubuntu bwo kongera kubyara abo bana babiri basigaye wababyarana n'umusore umeze gute sha umusore utazanererana wese umusore utazanererana ya akankunda uwo ni uwanjye uwo ni uwawe ibyo aribyo byose abadukurikiye barimo barabyumva oya ntabwo nshaka mucye mumenye ubwenge cyo nzi icyo DM yawe iraza kuba imeze gutya oya ubu rero bose bagiye kumbwira njye sinzakutererana hanyuma nagira ngo utubwire muri icyo gihe ubuzima wari ubaye muri kumwe na Meddy Saleh mukabo byarama abana babiri Meddy Saleh ndi mu bantu bagize amahirwe yo kuganira nawe ariko naganiriye nawe nkikora kuri TV 10 ngira ni ikiganiro cyiza cyane nawe rwose aravuga ati Shadia ndamukunda kandi ndanamwubaha Shadia ari ni mama w'abana banjye nubu ngubu turahura inshuti turahura tukaganira turahura tukanywaho rimwe tugasererezanya tugakora buri kimwe aje ntambwira ati rero buriya abantu ntibagashake kwinjira muri mu rukundo rw'abantu babiri babyaranye cyangwa babanye hari uburyo baba baziranye ubwo ni mu byerekeza ku kibazo nifuza kukubaza mwamenyanye ukiri mutoya we ari icyamamare asanzwe azwi mubyarana abana babiri mufitanye igihango gikomeye cyane uyu munsi uba wumva Meddy ari mu bantu bagaruka hafi mu bitekerezo bye ku buryo uvuga uti binabaye ngombwa namusubira tukabyarana nabo bana babiri basigaye byo kubyarana nabo nabushoka ariko ahora akaba ari ku ruhande rwanjye ni umuntu usupportinga like nyine aranze ariko sandi buretse ubitaje ni kuki bitashoboka umuntu wagwaye abana beza nk'abariye ntuse nyende mubi nawe wamuhaye abana beza like ekenze ngire Meddy Saleh n'umujama wanjye sibyo n'umujama it's like umusaza nyine azi byose byanjye you know byose ibyiwe turaziranye kwa ariko nyine byaranze kuko iyo biza gukunda tuba twarasubiranye imyaka ingahe yose tutari kumwe kandi ibyo njye nta kibazo bintwaraho nta kibazo byangiraho you know ariko ibyo byo kubyarana nabishyize ku ruhande ariko ni umuntu wanjye niyo haza undi tukabyarana ibiki n'ibiki ntago ashobora gusimbura Meddy wow yes ko wumva Meddy atasimburwa kuki utakongera kumva ko yaza hafi aho ngaho mukaba mwabyara abo bana nka musaza wanjye ariko mufitanye igihango ujye ubyibuka ariko byarashize yuzu y'umuntu yatangiye kuba bro you know bro byarangiye Meddy Saleh nujya kumureba ari low key ni umuntu ucecetse cyane ni umuntu udakunda kwivugira menshi ni umuntu ukunda kuba ari focused cyane mu kazi mugahurira mu kazi ibindi wenda bikaza ku ruhande ariko akazi karangiye Shadia ni umuntu uri open uri free wibereho ubuzima bwe yikundira ubuzima bwe nyine abayeho wumva ari abantu babiri Imana isa nkaho yari yahuje wa muntu uri lucky na wa muntu ugiye kuduhuza na wa muntu wikundira bwa buzima bugize ni nk'iki cyatumye wumva yakujya kure atari uko kujya kure byuko atari umujama wa uyu munsi erega ari ibintu byanga mana ari ibintu byanga wasanga nawe wenda umugore agomba kuba lucky cyangwa whatever simbizi nyine ni iby'Imana yapanze hari igihe Imana ipanga bavuga ati wowe ngo amagura n'undi ya muntu mukamarana imyaka 4 cyangwa 5 mukarangizanya so ntabwo ari kubwa nanjye singe you know ni Imana yabishatse umunsi ufata umwanzuro cyangwa umunsi uhaguruka aho mwabanaga we na Meddy ukagenda byiswe ko ugiye utazongera kubonana na Meddy cyangwa se kubana na Meddy wari umunsi umeze gute kuri Shadia kuko ntekereza ko uri mu minsi udashobora kwibagirwa uko byagira kose
Je suis un peu plus de temps. Ugakibaga kuvura ukakira so nanjye nuko byagenze nuko byakugendekeye ni wewe wabigizemo ro cyangwa ni wewe wabigizemo uruhare ni imana bigizemo nuko se navuga gute birashoboka ko ari wewe wateye urutambwe rwa mbere kuvuga uti Medi ndabona ubuzima wenda tubayemo cyangwa ubuzima nge nawe turimo iyo ni vip privé cyangwa Medi sara akakubwira ati chérie wambyariye abana babiri beza ariko turangizanye nkunda ariko turangizanye nawe ugatuvuga ati okay niba ariko bimeze ntabwo ariko bimeze ariko nyine ntabwo nabivugaho cyane kuko iyo ni vip privé reka twikomereze nyuma yo gutandukana nawe rero wabayeho ubuzima bumeze gute tugeze none muri bwa buzima utari kumwe n'umugabo mwabyaranye kandi ugomba kubaho ugomba kugira gute ugomba kureberera abana nubwo wenda nawe agufasha ariko kuko akenshi abana baba bakunda kuba bari kumwe na nyina cyane kurutwa bari kumwe na se niko ikiremwa muntu kimeze abagabo hari ukuntu tutajya tuba hafi y'abana ugereje n'ababyeyi baba mama so aba mama bari strong buriya kurusha abagabo yeah so nk'intare bavuga intare y'inkazi cyangwa y'ingore intare y'ingore yego intare y'ingore ibifite amakare kurusha intare y'ingabo nawe urabyumva ukuntu nayise nkomeza kubaho nabayo neza nkuko ubibona Wabayeho neza ubikesha ikishadi kuko impamvu turimo gukora kino kiganiro nyibitangira muri intro navuze ngo hari abantu bagufataho nk'icyitegererezo bavuga bati nubwo Shadia yirirwa agaragara ku mbuga nkoranyambaga ariko atunze abana be babayeho ntabwo abana be barabura icyo kurya ntibarabura amata bivuze ko hari abantu benshi bagufatiraho nk'urugero baba banifuza kumenya ubuzima wagiye ucamo bunagoye kugira ngo nabo byibuze aho bari bagiye kugwa bavuge bati na Shadia yabunyuzemo abana ubuzima bugoye ariko byose mbikesha Imana kuko nanjye ntabwo navuga ngo ni njyewe ngo urumva ngo aba strong cyangwa wacu ngo harindi banga nayo ndumukire no nje n'Imana byose n'Imana kugezana n'uwo n'Imana ndirira abana nanjye ubwanjye yarandira you know so ni kubw'Imana like me dariko yabaga ari akuri hafi mu burere bw'abana of course you have to kubera ko nyine mufite abana ahora ari hafi mu nshuti zawe mu muryango wa papa na mama bakiriye gute itandukana ryo na Medisare muri icyo gihe mutandukana barabyumvaga ntabwo babyakiriye neza you know ntabwo babyakiriye neza ariko nakundi nyine byarabaye utekereza ko ubuzima bwa Shadia bwari kuba bumeze bute iyaza kuba kiri kumwe na Medi nakubwiye nari kuba mfite ikipe ya football nicyo kintu kiri hafi we expectingaga yes nakuba narabyaye koko nari kuzuza umuryo ikindi cya kabiri cyari kuba gihari yuza kuba kiri kumwe na Medi bon sha cyose ni ukubera abana kubera ko abana nibo ni byishimo you know byose yeah, reka tuve kuri Medi tudatuma wenda n'ibiryo bimukora ikindi cya kabiri nk'uko bivuze nayo kuba mfite protection you know umugabo nyina yeah yes uyu munsi nta protection ufite ndayifite Imana yarahari ariko nta protection y'umuntu iri hafi ufite nicyo rushatse kuvuga ego kuza barinzi mfite wanje nawanza kunera nagushoka nawakuvugiye jamais mfite barinzi aho ngaho hafi yego twinjiye mu gace kitwa utuntu n'utundi na gace gasoza ikiganiro na gace kaba karimo twatuna abantu bagiye bakwibazaho ababa bagutuka ababa kuvuga nabi ababa kuvuga neza ndagira ngo utwibwirire uhandoringa gute cyangwa se ubana gute na social media by'umwihariko hari nka Twitter njya nkunda kubona sinzi niba ari niyawe ndagira ngo wenda unabigaragaza ira Twitter niyawe maze kuzuza ibihumbi bingahe meruka ifite ni 23 I think yeah makumyabiri na bitatu ziriya replies z'abantu batandukanye iyo wapostinze nk'akantu hari replies ziba ziza zisharira zi negative uzi ubyitwaramo gute cyangwa ubyakira gute so njye hariya rero ndaseka ndisekera tu cause nje ni kintu nifuje nyine umwana like you know erega niyo n'abantu baba politisi barabuvuga barabatumva so ntagari nge nyine so iyo umuntu wese ari on top of course ugomba ku expect ibyo byose ugomba kubimenya you know so
njye biri abina kintu bintwara ndisekera cause I know who I am nzi mu ndi we kandi na muntu mba navogere na muntu mbangamira bubgabo nibo bibangamira n'ubuzima bwanje n'ukomeze you know so njye biri abintu nana kimwe bintwaraho kabisa ni postingira kanu bakandika bakandika nanubwo njye mbireba akenshi wowe uta wigendera ndigena ukanaga ugahita wigendera eh nagaho mwikomereza gahunda zanje so kugira biri abintu arije bigutera umutima mubi you know ukasanga urashavuye cyangwa like ugize akantu kagatima kabe ibyo bintu byose rero ndabyirinda okay nkavuga ati rega nageho nikomereza gahunda zanje ubwo rero iyo nkubitanye na message mbi ndaseka yes ntabajya bakora screenshot bakazikohereza nko kuri WhatsApp before yes ariko ubu ngubu nyine byarashize kubera ko rega babona nanjye nabyitayo yeah still ni ibintu bikomeza abanuka akitangoze ari je njya mbona ngo baba bari kunseka ngo uburyo mba navuze cyangwa ngo nanditse nabi nkibaza nimba bo batari abantu batajya bakosa batajya bakosa kandi iyo umuntu akosheje baramukosora sinzi ukuntu rero umuntu yatukundi kubera ko ngo yakoze ikosa yanditse ikosa ya iki kintu shade bavuze ni ikintu gikomeye cyane kosora umuntu nibona harano yanditse ikosa kuruta kumutuka kuko sintekereza ko gutukana ari umuco nyarwanda kandi none ukigeretse ugatuka umuntu w'umubyeyi shade bunu umubyeyi apart from being Emmanuel wese pfa kufitse umutima ni ikintu cyamukomeretse rero ngiye mu ishuri ntago ngiye nakusaga ngo banseke baramusoraga yeah so nabo rero nimbara abanyabwenge ahubwo ngenda abaseka kuko mba mbona ribonjije kubera ko like ntago bagukosora ahubwo bahita baranseka nibonjije you know so rero nanjye ntago bimbabaza yego turacyari mu tuntu n'utundegera ngo tubwire byibuze nkasaga nk'eshatu cyangwa enye zakubayeho zikagutwikira ariko zikagusigira igikomere I know eh odeur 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 nagiye no kwihisha mu kabati avuga gati mana yanjye we ibi ni ibiki nakoze so ibintu byose byahise biba odea ibi bintu byaramwikemeje niho hantu nahise ntangira kumenyekana siko nacaga no muri supermarket ukambwira ngo reba odea arahise wana I was like what the fuck menye eh narakoze kuza ariko ehe iyo ni sagimu nagiye no kwihisha mu kabati nacanaga televiziyo nkabona ngo ubu turi muri odeur ya weekend I was like narumva radiyo ngo noneho odeur nagiye basinamushatse ngo odeur y'imvura ngo odeur y'umureti ngo odeur I was like no this is too much so iyindi saga ubwo iyo ngo ya odeur iyindi saga ya kabiri yagutwikira ariko nabwiga sigaye weekend nje ibindi byose nta kibazo byanwaye ariki yongiyo yawo Daniel yino numvishe nkoze mu buzima nabonaga abantu bose nazi like nago niyumvaga kari njyewe ariko mbona baranwe iki turacyari so ubutundi rero ibindi byose ni ibisanzwe nyine tu ntasaga yigize kubaho Nah, oya ibindi byose nyine byacagaho nkabona byatwitse ariko nago byigeze none ukuri bakomeje kunseka ngene narabimenyere wageze urabimenyere reka nundi baca umugani ngo wirukansa umugabo kenshi ukamumara ubwoba cyangwa wirukansa imbwa ukayimara ubwoba iyo gusubiranye inyuma nawe igukoramo akazi so nge rero narabimenyereye bansiriza batansiriza nakuruta uburyo natatukura byose ni kimwe nyine narabimenyereye narabyakiri turacyari mu tuntu n'utundi ndagira ngo tubwire iriya saga yigize kukuberaho muri Tanzania wowe yakiriye nayibaje iriya yo nono yari rurangiza yari worldwide umva yari isiyo numvaga nashaka kugaruka mu Rwanda noneho nari meze gutya like ndabyibuka kuntu navugaga ati ndasebye mu buzima wari wakurikina ariko ukahita wumva ko wasebye nuko nari meze ariko hariya nta kibazo bigize manwa Diamond yambwiye ati reka reka ni iwanyu bari kuguseka twebwano se ni nduzi icyongereza iwanyu niwe bari kuguseka kandi kuko ngiye kureba nsanga n'abanyarwanda nenanze gutaha siko niyongejeho iminsi mvuga ati noneho kubera ko yayo potivara baba bari kunseka wadusebeje
Dama nakambwira ati nje wanwiki ariko wanwikiye ibi nibyo nashakaga arabanorega bazi gutwika mara baza akazi kuko yambwiraga ati erega iyo nshaka umuntu aranzi ko ndi mu francophone nje mvuga français tanzani nta gifa noneho ibaza icyongereza ni nul ibaze none igifaransa nana kimwe bambwiye numva ko kambwira ati ngo no ngo uri kuvuga uri muzi namwe ati ese nurwo ngurwo nazi nzarumenya gute narucaye ya byibuze utagerageje so nanye nagerageje uko mbizi and then arambwiye ati nge uburi yawanwikiye okay we ni nuza ni business yiwe kuko ni nabaramwiye ati like niwe watumye like emission yanjye igenda neza I mean ikurikirwa you know so we yaranshimye kandi kindi amafaranga narabonye wow ariko mu Rwanda rero karaga navuga ati mana yanjye ngaruke nigumire Tanzania nigumire Tanzania muri iki mu Rwanda baranserereje ndumirwa ntarumiwe warumiwe koko narumiwe akayamvuga navuga ati nagandi wacu nibaza why kubiki tutafashanya kubiki tutasupportingana muri Tanzania bara supportingana ya barikunda kubiki mu Rwanda tutagira icyo kintu cyo gukundana ya I know kubiki nigeze mbona abanyarwanda bavuga ati yagiraje artist yaci hari yagiye yaduserukiye why byarambabaje I was like wow nkagira ubwoba bwo kutangiye ibaze kubera ko mu gihugu cyakubyaye can you imagine abanyarwanda bene bacu I was like wow ni ikintu cyambabaje cyo gukora pole sana nubu birakubabaje ndabibona kwamarira arimo kuzenga mu maso abantu bajye bamenya ko nubwo tugira kwihangana haraho kugera kugashira Shadia numunerega numuntu agira emotion agira amaranga mutima aho kugira ngo ashyigirwe na bene wabo nibo barimo kumutererana bamutanga noneho mu kindi gihugu imagine mujye mwumva gahinda umuntu agira akakagira noneho ari mu kindi gihugu adafite n'umuntu umwe wamuvugira abajya kumbuga ngo nyambaga mukirwa mutuka abantu ntabwo muba muzi shurago barwana urazo ukihaya gukamutuka ukihashadi ukamutuka ukaje oh yeah no first of all na imbizi ko hari ya erega ni medio na medio twari turi ko mwaka mbwa ati se uri kujya Tanzania uravuka uri n'amwe namwe ati medi umuntu nuzanke opportunity kuko utazi kubera ya you have to go sibyo ibintu zabubyiganya umerega none se abantu bose tuba turi kumwe uzungiye kumbwira ko navugana na Diamond tuvugana iki se muvugana iki se ibyo uvuga se ntabyumva sabyumva se so rero ntabwo nayo kwanga iyo opportunity bamaye ngo ngo naze ururimi runaka no have to go ariko se wowe umuntu ashobora no kwibaza Shadi umuntu ashobora no kwibaza ngo iyo umuzungu aje mu Rwanda akavuga ikinyarwanda nabi bari bamushyira kuri trend ngo bamushyire kuri Twitter na Instagram ariko nicyo kikwereka ko nicyo kikwereka ubujiji buri mu bantu twe by'umwihariko twifitiye urumva umunyarwanda naza akavuga ikinyarwanda nabi ni babandi ngo bazi urwo rurimi barasekana koko barasekana ngo yavuze icyongereza nabi I was like, Nimburi Minja, my friend, and I owe ye. Oh, I sang another time of it, you know. Go Kukona's Rudim. I cannot cheer one day, Konaruzi. How come I found that fit? Rafite. Kuraju Tungumu Yangwa. Sheri, I am a friend and shall not wish me so good, Miss Uru Gibin Barabjiga. It's your opportunity to Zaibona Kanga and Jadi. Who Zaibona Munyakinga? Who was Naibona? So, no Korero, Jenu Konjen Deb. Iki ni ikiganiro turimo gukora kugira ngo kize gufasha abantu benshi haraza kugira wenda baza gukuramo ibyabo bisekere abandi bumva ikiganiro muri ango yabo ariko target ngenda nifite kino kiganiro kugira ngo turebe Shadibu niwe muntu ukurikiranwa n'abantu benshi mu gihugu cy'u Rwanda ese niki wamwigiraho uyu munsi Shadibu hari amasomo arimo gutanga hari struggle Shadibu yanyuzemo hari ibibazo yanyuzemo hari kugira ngo agere ahanga abe ari Shadibu wicaye aha yambaye gutya asa gutya hari intambara yagiye arwana ni nayo mpamvu twavuze ngo reka uyu munsi tumutumire aze kuri yago TV show atuganirize Shadi ndagira ngo utubwire kuri saga nayo yigize kukubaho ko nago nayita saga nini ariko nayo yaratrendinze y'ukuntu wavuze ngo abahungu b'inzobe nta muntu udacikwa byari byagenze gute hariya
byabyahenze bya kugendeke bibi ahega buri muntu wese afite cyakuno se nimba mbona kare atari fresh none se umuntu impamvu ngo bajije icyo kintu umuntu ashaka kwibaza ngo mediko byari byageze cyangwa umuhuze erega medi ntaga ari inzobe man medi n'umuntu uvanze n'umumeti n'umumeti like ni umwarabu uvanze n'umunyarwanda yego aga ni inzobe ngenze rero ari ukuntu ubwinjya ora bakumva ko ari ibyuki bitaho sinzi pe mabona nazi bakumva gale minyo sinzi tu bivuze ko Shadibu niyongera kugira umuntu atekereza ariko nshobora ashobora kuza icyuki cy'inzobe cy'ikimeti cyangwa cy'inzobe gusa cy'inzobe ari igihe gishobora kuza amazi nkajyamo ukagwamo nkagwamo ariko ba marangamutima yari kuri blackers cyangwa ari kuri meti na kibazo rega pa kuba ikikorwa ubashije ikikorwa ukibashije nta kibazo nago tureba ngo ubikimibiri naba ndo mu assist aho ngaho nanjye ya reka twigire kuri video nubundi nazo ni video nk'ebyiri wapostinze kuri Instagram story yawe uri kumwe na Bruce Melody musa nk'abantu bari mu gitanda mbona abantu babigizeho no hariya twe turi kwamamaze ibintu nashaka kubivuga ariko ari byo twe twamamaza yari publicité yarasohotse cyangwa ntirasohoka nabwo irasohoka muzayibona nabwo irasohoka mwari muri publicité mwibereye mu gitanda twibereye mu gitanda byari bimeze bite buriya guteze gute nyine muri hariya byari bimeze bite iyi ni publicité nyine byari bisanzwe bari bashutinga ega n'umunjama wanjye Melody n'umunjama wanjye aho umva ko ari ibintu twari turimo Melody n'umujama Niki bavuga ku majwi yagiye hanze avuga ko ari we ngo wagize icyavuga avuga kuri bagenzi be baba diaspora ari amajwi yaherutse no kugaragaza ko arayi ariko ngo yafashwe muri 2017 yarongera avuga 2018 ari amajwi warayumvise ni narayumvise ngo niki wayavugaho nje rero ibintu bya muzika ntago ari ibintu bindebaho ntago ubwo nyine bafite uburyo baba babizi you know bafite uburyo baba babiziranyeho urumva ariko ubwo nimba Melody afite kwisobanura kwiwe n'abandi nibyawe ntabwo ari ibyanjye ntabwo ari ibyawe ntabwo ngo bindabe ibyo ngibyo abo bose ni abajama banjye so nta na kimwe navuga ibyo yavuze se ni ukuri bitewe n'amajwi we wumvise ugendeye ku byo yavuze ha nk'uko mbikubwiye ati ibyo ngibyo ntabwo nshaka kubyinjiramo kuko nta hantu bihuriye n'ibyo nkora it's not my business nta kintu bivugeho mu tuntu n'utundi turifuza kumenya neza n'abakurikira Shadibu barifuza kumenya ese Shadibu mu buzima bwe kuva yaba Shadibu yigeze afungwaho no eka ntabwo nigeze mfungwa ntabwo urafungwa ntabwo nakoze iki ko nta n'ahantu urarara wenda wambitswe nk'amapingu cyangwa no imana izana bindi nde zira nkuru zawe na Bruce Melody z'uko ngo mwafunzwe ntabwo zari zo ntabwo zari zo kandi naragaragaje ko atari byo barabeshyaga barabeshyaga akenshi abanyarwanda bacu mugani bakavuga ngo nta nduri ivugira ubusa ku musozi kabuga ati buriya hari ibimenyetso runaka abantu bari bagendeyeho mama nawe yanjye nabyerekanye ko nabona nafunzwe ntabwo wari wafunzwe turimo turagana ku musozo Shadia uyu munsi hari abantu benshi yagiye ahura nabo b'ibyamamare batandukanye kandi bakomeye nuwuhe muntu Shadia avuga ngo nahuye n'uyu muntu numva mbishaka numva ngashaka kuzahura nawe nkamusuhuza cyangwa se nkacilinga nawe tukamarana byibuze iminota iri hejuru y'icumi cyangwa makumyabiri twaba turimo dusangira twaba tudasangiye ko byibuze nkahura nawe kuko buri muntu agira inzozi nuwuhe muntu wahuye nawe wifuzaga kuzahura nawe hari abantu babiri nifuje hari n'abandi bake narageraho ariko ngomba kubageraho nifuje guhura na Diamond Davido na The Ben harabura Medi Emedi ntabwo murahura ntabwo ndahura nawe ntabwo urahura nawe na Melody na Melody wifuzaga kuzahura nawe ubu mwara nawe muba n'abajama we muri abajama n'abandi turabajama n'abandi muri abajama Davido ni iyihe experience wamukuyeho mu guhura nawe kuko buri muntu ugira akantu mukuraho uvuga uti wenda Davido ari humble cyangwa se Diamond ari humble rero tubwire ibanga wakuye kuri Davido Davido ni umusazi ariko sha like yambwiye story yiwe ukuntu nyine abantu bamukritika ngo nyine ngo
kubera ko ngo numwana w'umubakire cyane ariko ibinakora ni byiwe we ntago yashatse amafaranga yiwabo you know we akorera nyine amafaranga yiwe nyine yashakisha amafaranga yiwe so nyine akambira uburyo nyine umuntu wese uzakuvuga like yahuye n'abantu bamvuga nabi akiza mu Rwanda ako amazi gucinga nange nyine niho yabimbye arambye ati listen n'uzumve bari abantu baguca intege bari abantu bose n'abafana ba you know so wakora ubuzima bwawe be you you know so and I was like yes Diamond Platnumz niki wamukuyeho we noneho nka experience Diamond yavuye mu ahantu hari like yavuye kure kure yes yes yavuye kure and then akambwira ati reba ahantu ngeze ntabwo nari nzi icyongereza you know ni nyine no kubera abantu you know so yahuye n'abantu beza bamwigisha whatever so ntugacike intege bari abaguca intege ngo ntabwo uzi icyongereza ay d'ailleurs byatangiye hariya yarambwira ati birabyihorere you know nanjye natangiye nazi icyongereza you know sometimes ari igihe mvuga amafuti you know so birabyo ntibigaguca intege we komeza target ya uri kuko nanjye navuye ahantu runaka mtandale reba none ahantu ngeze baranze ahantu hose so keep it up umuntu witwa The Ben we ni irihe somo wamukuyeho The Ben like nyine twagiye aba ibintu twaganire biri private ntabwo ibintu navuga hanze ako nawe nyine nawe ntabwo yavuye ahantu ngo yarabyutse ngo ahita abagurya ari struggle yaciyemo so akishimira nyine n'ukuntu ndi strong nita kuri biriya na giving up and then nkaba ndi umubyeyi w'abana babiri ariko still kimeze gutyo you know so abo bandi bantu babiri wari uvuze wifuza kuzahura nabo ni bande ufite mu nzozi wongeye ntiwakure nzabivuga ari uko naciyeho bad ubu ndashaka guhura na Medi na Medi yes ok Medi agutumiye mu bukwe bwe nyirizina wakwitabira vuba vuba mu gitondo reka twizere ko kino kiganiro wenda kizagera kuri Medi akakireba kuko mfite amakuru ko mu minsi mike cyane ari bwa zakora ubukwe ariko ni mu buryo bw'ibanga bakenshi hari uburyo umuntu agira privacy ye ugasanga nagashaka kubimenyekanisha reka twizere ko kino kiganiro kiza kumugeraho wenda akanyoreza akanyimita akaturemere hanyuma dusoza kuko turacyafite byinshi byo kukubaza kugira ngo ukomeze gusangiza abanyarwanda uyu munsi Shadia ahugiye mu biki uyu munsi Shadia wamusanga he uyu munsi Shadia wifuza kumubona wamubona he sha umva ubungu ndahuze kumbona ni nambara ariko ubungubu nyine ndi kwari ibintu ndi kwamamaza byinshi cyane you know so yeah ndahuze ntabwo wapfa kumbona urahuze none subwo Medina akohereza invitation waboneka ibyo aribyo byose nicya ntabwo ari ubungubu ubungu ndahuze ariko mu bukwe bwa Medina nzaba ndi free uzaba uri free Shadia natwiga koko. Reka ngushimire cyane. Dusore Jean ariko tuzakomerezaho nubundi uko abantu bazakomeza kugenda bagusaba bavuga bati twegerere Shadibu muganire. Shadibu yadusangije story nziza twakunze azongera dusangize indi story runaka itandukanye. Reka twifurize amahirwe masa. Tukubwire ngo aho wavuye niho hari hagoye ugereje naho uri uyu munsi. Amahirwe aturuka ku Mana. Hari abantu benshi babazi ngo abantu baba muri showbiz ngo ntibasenga niba hari abantu basenga baniragize Imana cyane nabo bana ahubwo zigusenga uvuga ati sintebesha giorere nitwebwe tuhorana naye ahubwo Shadia reka ngushimire cyane mubwire ngo good luck mu kazi kawe ka buri munsi abakwifuriza ibibi Imana ikomeze batembereze kandi nabo bagomba kubaho hanyuma abagusengera reka Imana ibahe umugisha kandi mvuge ngo blessings from above upon you. Thank you so much for coming. Welcome.